Shisha mugabo rero intungamubiri zanjye tuze zigomba kugushishisha uza tugumane muri misi utabeshe kubera kutakoresha ibona n'amazi ufite nayo ndikukubita nkumva reka da uranutse oya nagutse nyine ibintu by'amazi ibintu by'amazi ishaka ibindi umuntu nyine yinkoye usijya bari kwintu bitaragamye utana kubamba narindi imbere urajya gusoma Jena wache utanya bisa we bakunye mukanwa bagusabye mukanwa zinduka nijoro bakuzindukiye zinduka wakoze rero n'ijuru ufate urajya inyuma yanjye umbareka nkubwire wagamuze ugomba kujya inyuma yanjye none sinumvisha ngo arimo harizo uza saa 5 zinduka saa 12 mugiye nari ndi kurarura mu mudugudu niyo mpamvu ibyo ntabwo bindeba baguhemba y'uburaruzi nge baramemba nge baramemba nyine nibyo ndi kukubwira bagiye gutanga amashisha kibondo mbese bagiye gutanga imfashanyo nyinshi ibyo kujya kubera inzara yateye ubona munoro ngo tubuze ibyo kurya ngewe ubona ngibishe kubera ko imfashanyo za leta arizo cyaka imfashanyo za leta burukuri nitugiye kujya gufata nge ngomba kurya ariko rero nubwo uri kubyanga mugore mwiza bituma umuntu agira zanyashiza inyuma ukabyimba urabana morose urabana nta nyashi mfite oya zakiyongera nyashi zose se no kubera burukuri za leta zakiyongera waretse kubera imana kubera ubuzima bwacu ntabwo duhinga tukeza reba inka turoroye mu rugo uza ko ufite ahantu ugera ngo ugiye gufata za oya bari karakuze hari uwanga inyongera kandi inzara yarateye inzara leta wapi rero twebwe turishoboye inzara yateye wapi umugore mwiza urabona amatayi ndafite ubuse iyi ni burugurire vuga kurera koraho wumve nawe ahubwo urarera uragabura ubu ngiye ugiye gufata buri guru nzanira ntabwo naziga nazita muri wese ntabwo naziga wagira iki nazita muri wese wa mugore we nibamereza shisha kibondo bakamereza sosoma nuza kuza Yora fata shisha kibondo baraka kona shano mutwe shisha kibondo be ariko nyine niko bimaze nyine wino uje hano inyuma harimo n'isukari bati harimo shisha kibondo n'isukari bati bati harimo n'ifu bati baka kona shano mutwe urajya hano inyuma wajya umbari ntabwo se nagutanze kugera hano bati harimo n'agahunga bati saa 12 z'ijoro saa 12 z'ijoro umva ntabwo mba nakuzibura shisha kibondo ni jura ifata mbere ibishyimbo bati harimo ibishyimbo nase ko kubijyana n'imbere ariko umenye ko nta kuzinjije cyako ngabo shisha kibondo naryoha ugende uzishira abandi bagore b'indaya none ubu nishisha mugabo shisha mugabo rero intungamubiri zanjye mfite zigomba kugushishisha uza tugumane muri misi utabeshe kubera kutakoresha ibona n'amazi ufite nayo ndikukubita nkumva reka da uranutse oya nagutse nyine ibintu by'amazi ibintu by'amazi ishaka kibondo y'umuntu nyine yinkoye nyine umuntu anyoye shisha kibondo bituma nyine amavangingo gaza ari menshi utwo ufite ntiduke ariko umuntu yongeyeho twaba twishe niyo mpamvu shisha kibondo kwifata ari ngombwa usabaze nta mukobwa usa nkanjye ujya buri guri cyangwa shisha ariko ikibazo cyawe nawe uri kunyuma ntabwo nakumva ubwo ngende nawe uri mu utabe kuri shisha kibondo nazo ndakushisha mugabo wapi nazo
ariko nyine ziri kugabanyuka gace gace wapapa ziri kwiyongera ziri kugabanyuka reba amatani kuba aso reka ngogore none rero ngiye gufangiye kuje kureba cyo kibondo ngo nimba utabishaka ni kazi kawe nigende oya tagenda tiraka ufitayugiye nabo giye gushaka ariko ngiye none nawani n'imfashanyo bari gutanga ngo mfasha bari kurara genda ariko utazinzanira mu rugo urabiyuzi cyane ujya gushaka nabo bagore umugore utashaka imfashanyo za leta gushaka n'abagore bafite amazi abagore oya kibanda bakuzanira amazi kubera izashaka kibona ubwo ngira amazi nanjye ndashaka undi mugabo unyitaho uyu gutangiye kuzana amatiku rero ntabwo ari amatiku ubwo nanjye ubwo ndumva ndambiwe aho ugiye kujya gufata ibya leta ubwo ndumva ndambiwe none umuntu ugiye gufata ibya leta abaga yanga umugore abamwanga none ubwo tuvuga kutamana ntabwo ukora n'amaboko ugira ariko nyine ntabwo umuntu baguhereza inyongeramusaruro urumva niba duhereza icyo kunywa biratuma twongera inyongeramusaruro bitume mu rugo tugira none ubwo leta iguhaye imfashanyo iragusuzugura mu kanya nibafata umuganda ati tujye kureba abandi twahaye ibya leta nibakora inama waba bari kunshukanya ngo nibampa imfashanyo ngo nje ndajya no mu muganda bitwa naho nandi ibyo bintu uri kuvuga kanya nusiba ngo zana bya bindi bya leta mu musaruro wakuyemo nanone bawitonze mata ubu ngubu nibwo ninatajya mu muganda ngo ni ukugira ngo oya aho ngaho twaba dukabije ahubwo katugenda dufashe izo mfashanyo tuje turarigira no mu muganda icyarimwe ubwo ntabwo uri kunyuka njye ntabwo ngomba no gukora umuganda rero wamutinga ugira ubwenge njyewe uri kubona ndi umugenga niba wamugenga arakakoresha wanga akazi wenda kwiyamira utakoresha njyewe ndakubaza kwiyamira ntabwo ugira njyewe ndakaregera bajya kwifata ntabwo twarimo n'isukari bakina ko barimo n'isukari ntabwo wahange ujya rukora hano rukashobora se ariko wareka mwigira mu murongo reka mbiho namugende ndagenda inyuma yanjye njya kureba ndagiye reka maze nyine kwihagarika ndagiye reka maze nyine kwihagarika kandi abagore mwahawe ijambo none nimwe mugiye kudusubiza ariko umenye nanone izi nyashi zikesha ubuyobozi bwiza niyo mpamvu ugomba kugira iki ubuyobozi bwiza yego nyine ubuyobozi bwiza ntabwo bibaho ntabwo ngomba kugira ibya leta bansuzugura nimba utabyanze rero njya ndijendaye kandi niza nishisha kibondo nakucisha mugabo mwazana sondo bure mwazana na sosomo nutsabe hari n'ibishimbo by'amapaki bari gutanga utabingereza mu rugo urugo rwanjye rwanjye ujya kuva ku kwanjye kubaza umenya ko bari urwanjye ubwo oya iwawe uvi iwanyu wazanye amakariso n'agasutiye n'ijurije pasha n'ikintu wazanye ikiwawe nakuya iyi nzu ntabwo ari njyayo ambo sigara uratunganya utuntu genda urasanga ibyawe nabitaye hanze udusangiza neza wishire sondo bure na buri bwose ntabwo ari sondo bure ni leta igiye gufasha abantu wapinjye ugende urasanga ibyawe nabisohoye hanze nabitaye ntabwo ngushaka ahubwo ngo ngiye gushaka umugabo undi udafata ibyawe kubera iki ariko umugore muzi uri guhumura kuri leta uri umugore nyabaki yewe leta reka njye kwifatira ntabwo najya ibya leta umugore nkanjye ubwo rero ubyimbye ubyimbye inka gira inka baduhaye none utangiye kwiha ukayege tifaza neteho wambyibwishije na yego nyine wambyibwishije na buri bwose kubera iki se ntabwo ushaka imfashanyo ubwo ngubwo nayo nshaka nyine nubyanga amenya karatenga ukugareba reka nyaruke hanyuma noneho usigare uri gutunganya utwo mu rugo niko kigabo wowe urarinda ujya imbere njye nawe waje imbere neza ndabwira ikigo ndabwira njye nawe waje utanyabiza we bakunyeye mu kanwa bagusabye mu kanwa zinduka nijoro bakuzindukiye nzinduka nijoro wakoze rero n'igira ubufate cishwa ha urajya inyuma yanjye bareka mubwire waba muzima ugomba kujya inyuma yanjye none sinumvishe ngo arimo asuka hariya uza saa 5 zinduka saa 12 ngo ugiye nari ndi kurarura mu mudugudu niyo mpamvu ibyo ntabwo bindeba ndakuyana baguhemba y'uburaruzi njye baramemba umuceri harimo n'umuceri harimo n'umuceri wawuna
Kinyuma ndavuze ngo kinyuma. Akujaye mukaba. Ndavuze ngo kinyuma. Mukaba. Ndavuze ngo kinyuma. Reka mubwire. Umva kandi kano karimo. Mbwire. Harimo akantu kinuza hamburuguri. Buruguri zirimo. Buruguri? Ubwo akabasha gitumuza unzi imbere. Kugira ngo mubwire. Uzuyikaraga imbere. Shishwa. Ari mu kishigura. Ariko se buretse. Reka mubwire. Baya buretse. Shishwa hano. Yewe urabona nakuzindukiye ngewe. Ni kugira ngo bavugane bakingurire. Umva iyo mfashanyo. Ariko se mu binabwiza. Genda imbere. Ono kanda nangu isakuro gusa. Ese birangiye. Urukore nari muzima urabona njyana no. Uri mwari munagana magana. Ni kugira ngo bataza umuyaga gusaza kubuhana bagukingira. Urabona kandi bari kujya gurapa. Ndavuga ngo mvimbe. Ariko se nawe uri kungaga wowe. Nabona mpasa. Ntukahage. Hano nakukuri. Ndumucyari bafata bare. Nakuza. Ariko se komanda kuri kumori. Wasindiye urafura. Karinde kurara. Ariko sanga neza supati ku Wakusa wandu kujya kumanya. Nakubwiye ngo nujimbe. Ukanga nangi isakuro gusa. Kubera urashaka umunara. Nikinjire. Yanda kwinjire. Ajya hamkibone. Nikinjire. Aya, uyu nguyu aramanguka. Aya nakugabanyirizaho ku karongo. nakubwiye ngo mvimvura. Nakugabanyirizaho kuri Imana. Wasije nakugabanyirizaho. Ariko se uyu nguyu yamukunda nakubwiye. Genda jimbe. Ariko se jya ukomanyo. Utatinda. Niba kwakibira biciriro bakora ngo Jabari kwino bitaka mame. Ukana nakuba manarinde imbere. Urajya gusoma bateza. Ndagusoma kandi ndagusoma kandi banda. Ukoze mururu. Basa cyaje cyanaze mu byuko. Oya jandi nawe. Umucyari kuranziriraho. Kiwa jawa ndikire. Akuzire kama Nakubitwa n'umubaga sanda. Nakubitwa n'umuzonga. Karanguruko. Nuza wa musezero. Kagenda kumanya kugenda kagenda. Kagariwe. Wona nisono shakutanga abantu. Namwe ni muzere. Aichito urabona kwa. Nawe jana kwa kiruza yowaje amasi. Nani chisaji nawe jana. Naje kuyizana baza kubizana. Waje sinabishira ubonye no. Kwinu jimbe. Nina kwinu jimbe. Baichi urabona kwa.
Come on.